Ariko iki gitoto ngo ni kabutoto. Kabuto, mwihorere, mwihorere. Oya, kandi kubita kiratunaniye kandi. Kose hadi ibi binazi wabyaye. Haguruka. Urambonera ibi binazi ngo biramindanya. Noneho ngo ibyo binagazi bene wanyu. Urongera ibyo wigize. Kose rimunsi. Kashobotse. Mbona kiriya kintazira. Ewa gihayimo. Mama, ibintu byigize. Gihayimo niwongera Turaza kuzana kugishyira ku imikino. murongo. Niwongera kuzana Ugiye imikino. gukora iki se? Urambonera ibi binazira. Urabona ukuntu kingiza kiriya gicucu. Niwongera kuzana imikino ngo ni ukuri mukuru wacu, tuzakwemeza. Kaburetse. Tuzakwemeza kandi tuzakwemeza. Ariko Mana yanjye. Uzongere shaho uzubaza inzoga ahangaha, uzongere uzubaza inzoga. Abo kwa Hadija, muraho? Ko niba hari intambara, noneho byagenze bite? Ni amahoro, ni amahoro, nta kibazo. Abahungu banjye basubiranye. Ese mukecuru, abana ko ndaba baba bagusiranye ari ibisore? Ahubwo babansabire, mba nagerageje kubagira. Ni amahoro, mugabo. Ariko nabyanze, byagenze Bimeze bite? byacana. Izo mbaraga zanyu ushobora mwajya muzijyana guhinga? Ariko bananirwa no kwiga. Guhinga si turahinga. Muraho neza. Ndeka abana banyereye, barimo bararwana. Gihe mareze mujye kumuha akazi kuko mfite umurima nshaka guhingisha. Yewe Gihayi. Wigire kwiga. Gihayima we. Wigende. Dore hari umugenzi wawe ugushaka. Sha, nagorwa, nagorwa. Mbona injiji zawe ngo ziratinyuka kuko zikamvuna umugongo. Niko Ariko wajya ugabanya Muraho. inzoga. Muraho neza. Wajya ugabanya Amakuru yawe? inzoga wenda, Neza. Maze inzoga yawe zijye uzigabanya. Ariko si inzoga kwa Wajya ugabanya Ni bande se n'inzoga, bagukubise? Gihayi. Kuna oya, twari turi gukina abavandimwe se, nuzi ko Umva rero, ikinzinduye kikanzana hano nta kindi. Ugabanya. Imirima yanjye hari. Ngaho wicaranye na mukecuru utuganirize rata, dore nagosoraga n'udushyimbo. Imirima yanjye hariya nshaka kuhangira. Imirima. Nshaka kukurikira. Nanjye imbuto ndayifite. Natwe se ko nanjye ndi umuhinzi. Uzahinga igihe kingana gute? Igihe kingana gute? We tugenda unyereke umucuti uwo ari wo, ndahita nkwereka uburyo njyewe Gihayimahoro. Ariko uhinga neza uvanamo? Oya, njye ndahinga sha, ureke ibintu. Ukatunganya neza ku buryo ikigori cyiza. Nanjye nzira ababosi b'imbwa ntago niko. Oya, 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 ntabwo ari we mvuze. Iyo mpuye n'umubosi w'igicucu ntitwumvikane, uri kumva, niwe utuma njyewe n'ibintu. Nta kibazo, ariko ntabwo ari umubosi w'imbwa. Njyewe Tugende nishyura rwose. amafaranga yanjye, nzakwishyura uko uzabishaka Ariko kose. ndi kubona uri umukungujumba, tugende rwose. Reka mbaye nanjye mbika agacupa hano. Ariko ukunda kunywa kazatuma ubihinga. Kariya kangaka shahuruze kangaka mwana nako kagende. Sawa, gira vuba utebuke nze mpakwereke, ubu umanukane n'isuka. Muduhera ako karaka, iminsi irabiyese. Ubundi se Ngaho shahu nyaruka, sinjyegera shahu. Ngaho nyaruka kandi ntuntetereze nka nyoko, ntuntetereze mbere bitantetereze. Umubwire ngo n'imbuto ntayishaka nzayimuha, azaze kungurira. Banzaniye ku isantere ngo ngurire inzoga, ariko ino nzoga uno muntu azikwenga, sibyo? Azikwenga rwose. Ariko ahantu bagira inzoga nziza si ibanga rwose. Bagira inzoga. Ahantu bagira inzoga nziza. Inzoga rwose. Ahubwo ahangaha niho umuntu agomba kujya anywera buri gihe. Ariko ikibazo cyawe nawe ni kimwe, uri kwiharira icupa wenyine reka. Kuko kwaka umugabo icupa ntabwo ari byiza cyane. N'ubundi waje kungurira, reka ndindire ndebe. Harya hano bahita kwandera? Urasaze? Eh? Areba yamanitse ariko. Ahangaha se reka simba manza amazina ngewe. Ese unywera inzoga ahantu utazi? Aka kabari ngewe. Ntabwo ariwo wanzanye. Aka kabari ngewe ngamenye vuba. Aka kabari ngewe ngamenye vuba. Ariko nta kandi gaheha, nta kandi gaheha, nta kandi gaheha. Cyangwa tubongeremo ako kunywa. Akandi gaheha, akandi gaheha. Kado, reka bongeremo n'akandi ko kunywa ahubwo. Nimurumva ko ataryoshye se? Aya ni akandi gaheha, zana akandi gaheha. Hano hakazanye rwose. Ntabwo bigeramo. Ntabwo bigeramo. Ntabwo biri kugeramo. Akora ibyo birera ariko se wowe. Pfundikanya rwose. Ntabwo bigeramo. Nta kandi gacupa mbazanira se? Gashyiremo kari bugemo. Urahengeka. Ese urushyizemo? Uraza kunywa n'umukino akandi kantu. Uraduhiye ubuntu se? None se nta kibazo munywe mwebwe. Turakubwira ngaho kera byose. Ariko rero kari kuri ubu reka nkubwire. N'ubu wanguriye inzoga urumva, ariko uri kunywa cyane ukampa. Kanyane ko rero nawe. Hano wowe noneho icupa uri kuryihererana nta nubwo uri kumva. Mbese ubu waje kungurira inzoga cyangwa nawe utangiye kunuka ngo nimfatwe. Mbese nafatwe inzoga cyangwa nafatwa mu mutego. Kanyane uri imbwa. Ariko sha iyo nuka ngo ndi imbwa ntabwo nitunze. Aho nywa se ibyuma cyangwa nkanywe amazi cyangwa nywe ruhurura. Ubundi iyi nzoga ngewe ntabwo nayinywa. N'ubu utangiye kumva. Buriye n'umwaku dore binavuyemo hano. Ngabikuyemo hano. Bikuremo. Buramo ninywera inzoga cyangwa ubyibure. Ubu ibintu urimo ni ibi. Mbese ko nkubwiye ngo ukuremo umuheha, ndakubwiye ngo ushyiremo undi muheha hanyuma ukomeze unywe. Ndakubwiye kuramo uyu muheha. Noneho icya mbere ni uko inzoga ishira amara. Aho n'ubundi yashizemo ngaho uri yiri se? Turakomeza twiranguze se? Kamanza ntihagarike. Hagarika nyine wana. Ubundi se bihagarika. Uri kwihagarika. Uvuye kunyara se? Cyangwa uvuye ku kanyare? Nushaka uno. N'ubundi nayinyweye nushaka uno. Ahubwo ngurira indi nzoga. Biraza n'indi ariko. Hey, umva. Mwebwe. Ako mwebwe muri gucuruza cyangwa mwebwe mwibereye mu. Kararyoshye ariko wabyemeye. Reka tubazane akandi kazi. Kararyoshye nyine kararyoshye. Abaka yose. Zana kandi ubongeremo amazi. Zana ushyiremo. Bararyohewe rero. Ntakazanye rwose ba boss. Ntabwo ari gutya bapfundura inzoga. Ega mujye murangisha rega. Bapfundura inzoga neza, ntabwo bapfundura inzoga kuri. Yabuzurize rwose ku kantu kayagera ku nyota. Sawa, muryoherwe ku nyota. Wowe wasinze. Mwahetse se akabasukiramo kugira ngo mutayimena. Zana mbafashe. Zana ngusukiremo. Reka boss, reka nafashe ariko bitaza kumeneka. Amafaranga ntiyabahiye. Ngaho zana ngufashe. Sibundi umuntu acuruza yambaye iki? Icyo bitwaye se? Abo ko bambara amataburiya wowe. Nanjye de ntabwo Ariyo uri nyina akabari. Yego. Naguteramo n'agacupa. Ngaho ari kuri ubu. Ariko rero urakoze. Urakoze. Aha. Ariko dusubire inyuma tuganire. Njyewe umugore arananiye pe. Asigaye ateka ibijumba gusa habe no guteka n'umuceri. Arananiye burundu. Uri kuyimena nese uri gusuka ibicyo ubundi. Ubundi wowe uzajye wiranguza amacupa niyakubereye. Yewe nta nzoga ngura. Uragura n'inzoga. Mudutabare! Ubu mwese kunywa hano mukaza no kurwanira aha ngaha. We, ibyabereye hano ni bishoboka gute? Hano ni akahe kavuyo kahabaye? Bishoboka gute, mwa bagabo? Abagabo barimo barashaka kurwana. Ugiye kubwira umuyobozi, ugiye kubwira we biwe byagenze gute hano? Mugabo, turagufunga, nureba nabi. Mpamagare inzego z'umutekano zibajyane. Aba bagabo turabajyana kubafunga. We, bite? Have, have, have! Wowe reka mpamagare kuri polisi, ndareba mufite akavuyo inzoga mwanyweye. Reka mpamagare. Uragarutse, Reka mpamagare babajyane sha. Mwabisaza mwe, kuri n'aha ngaha mwagwa inaha mwarahayogoje, mwabisaza mwe. Dukinze. Wese wari ugiye Mumumfatiye wagisaza, wigize ibiki hano? Uyu mudugudu Buri munsi akaza agasinda. Mwarawuhindanye. Reka tuze duhamagare polisi ndetse wumve. Barakinze, umuntu arabafasha ngo bice icyaka, bakaza no kurwana. Kari kuri ubu na mugenzi wawe sha, ndaza kubafatira ibyemezo. Nta soni igihe muba mwahereye mutuma abaturage badasinzira, ibyo ni ibiki? Ni ukutwara rwose, ntabwo bizongera. Namwe aka kabari bakazana. Aka kabari nako basabye imbabazi. Ubundi se mucuruza ibintu baba bazarangwa? Ko bagiye Uko byagenze? Aho kwica icyaka. Aka kabari bagafunga. Ntabwo bizongera. Cyangwa se muvuge tubace amande. Mbese reka mbabwire uko byagenze. Ugomba gucibwa amande. Reka mbasobanurire uko byagenze. Abagabo barahinze. Yego, ni abasaza bakuru, baravuga ati icyaka kiratwika. Urabizi, umuntu mukuru aba ashaka kumanura ivumbi. Aravuga ati nako twari twikoreye rwose. Ko bari basinze, buriya ni akantu gake banywe. Ni agacupa kamwe. Basinze. Ni agacupa kamwe kugira ngo bagasaranganye bagende. None se- Byagenze. Ariko ntabwo bizongera. Ni gakeya, ntabwo ari nyinshi. Reka tugere twiga ku kibazo cyabo. Reka turajya urumva. Turakiga ariko turabona. Ejo uzaze kwita, uzaze kwita, ejo uzaze kwita. Kari kuri ubu na Nyandekwe. Ndabatangira raporo. Umuyobozi, reka tugere tujye kukigaho. Tugende. Ariko wowe uzatwitaba ejo. Uzatwitabe. Ariko tuzanavugana. Bye. Amarori n'isuka mvanye guhinga byagenda neza. Ase mukasa, nta nubwo wahaye nk'ubwatsi w'uru wakoze, utangiye gukubura, nta nubwo agezeho ubwatsi. Ariko mukasa, nawe nta kintu uba wakoze. Nabanje gusukira inka. Guhera mu gitondo nta nubwo watekeye umwana utwo kurya. Nari mbanje gukubura. Mu kanya bakagiye kuza yasinze, atangira atubwire ngo nta kintu tumaze gukora. Mama azi ko yatubwiye turi abakobwa benshi. Erega urandenganya.